Ubuzima bwanjye nabanje buroroshye kuko mbana na Kuje Bank iminsi yose. Mu minsi mike ndaba nakibarizwa mu bahoro bimuka kuko nitegura kugira inzu yanjye mbifashijwemo na konte iyubakire narizigamiye kugira ngo nce kubiri no kwimuka. Kuje Bank business zanjye ziragenda neza kuko nta kibazo cy'igishoro nyigira. Ibi mbikesha konte shobora ifasha kwizigamira kugira ngo neze imbere ubucuruzi bwanjye. Ni nako migenza nzigamira ibindi nkeneye mu buzima kuko mbifashwemo na konte teganya. Kuje Bank abanjye baciye ukubiri n'ubujiji ku bwa konte nteganyiriza minuze. Ubu bose bashobora kwiga bakaminuza bakongera bakaminuza. Nahisemo neza mpitamo Kuje Bank. Ubu mudendezo ni wose yatuzaniye Mastercard ikarita imwe rukumbi imuze na konti zanjye aho ndi hose ku isi, haba mu guhaha mu maduka na resitora zinyuranye, guhaha kuri internet ndetse no kubikuza amafaranga. Ibijyanye no kwishyura imishahara ndetse n'ibindi binyuranye byose mbikorera aho ndi kuri mudasobwa yanjye nifashishije online banking ndetse na e-tax mu gihe nishyura imisoro. Kuje Bank n'igihe ntari mu biro ngenda na konti yanjye kuri telefone nkoresheje mobile banking. Iyi ni nayo nkoresha mu kohereza amafaranga, gusaba udutabo twa sheke, kugura amayinite, kugura ifatabwizi rya televiziyo, amashanyarazi n'ibindi byinshi cyane. Kuje Bank aho ndi hose ushobora kubikuza amafaranga ashaka amasaha 24 iminsi 7 kuri 7 kuko nkoresha ATM za Kuje Bank ziri hirya no hino mu gihugu. Guhaha mu masupermarkets anyuranye nishyura nkoresheje POS, ubuzima bukoroha. Kuje Bank erega nawe barakwegereye, ushobora no kubitsa wifashishije aba agents ba Kuje Bank baboneka hose mu gihugu. Ikaze muri Kuje Bank, biroroshye birashoboka.